Ebenezer Mwese. Nagira ngo mbashimire mwese abitabiriye umushyikirano. Nshimira na bahagarariye ibihugu byabo, imiryango mpuzamahanga hano mu Rwanda, nabo bitabiriye ubutumire bwacu ndetse bagakomeza kuba bari kumwe natwe mu biganiro uko byahereye ejo kugeza uyu munsi. Sindi buvuge byinshi cyane ariko reka mvuge ngo iyi nama y'umushyikirano hari ibyaganiriwemo bifite ireme, bifite uburemere. Icyo twabivanyemo ni iki, dutahanye iki? Kugeza ryari cyangwa turagiheraho dukora iki? Hari uko twabiteze amatwi, twatanze n'ibitekerezo, ariko biranashoboka ko dushobora guhaguruka hano twataha tukabisiga hano. Nabyo birashoboka kandi rimwe na rimwe niko bigenda, ariko nibwira ko tuba dukwiriye gukomeza kugendera ku nama, ibitekerezo uko byagenze hano, ariko ni nako n'izindi nama zikwiriye kuba zigenda. Hari umuco w'inama zidashira, ariko hari n'uwambwiye ngo akenshi buri inama nyinshi twumva ziba ushaka umuntu uwo ari we wese, ushaka no kuri telefoni bakakubwira ko ari mu nama. Ukoze mu gitondo kongera ku mugoroba bakakubwira ko ari mu nama, umunsi wakurikira wakongera kumushaka bakakubwira ko ari mu nama. Inama ubanza ziruta umwanya w'ibikorwa. Umwanya w'inama uruta uw'ibikorwa, ndetse ni nayo mpamvu nkeka ko kenshi kwa gukurikirana kwa kugira ngo urebe aho ibintu bigeze, umwanya wabyo ntuboneka, haboneka umwanya w'inama. Iteka ndanabaza ngo ariko izo nama ziganirwamo iki? Inama za buri mwanya, za buri munsi, inama zo zizaba, zigomba kuba, ariko inama koresha inama ugira ngo usuzume ibintu bitandukanye, kureba aho bigeze, kureba icyakongerwa mu bitekerezo byatanzwe ubushize, ariko hakaba n'inama noneho yo gusuzuma ibikorwa uko bikwiye kuba. Hanyuma ukabona umwanya wundi wo kujya mu bikorwa noneho ubwawe cyangwa n'abandi uko bikwiye. Ariko rero inama za buri munsi niba zidakemura ibibazo twakomeje kuvuga hano, umuntu ntiyazisuzuma ngo arebe icyo mwanya wakoreshwa kindi atari inama za buri kanya, kuko tumaze kubibona ko izo nama erega burya ikintu cyose n'inama. Inama igira akamaro bitewe n'icyayiganiriwemo n'ibikorwa byavuye muri iyo nama, ntabwo ari inama gusa ubwayo igira akamaro.
kuye kuhindura rero inama twakoze uyu munsi nejo ituviremo sinzi n'ururimo rwari rwa ariko ikintu bituruvire niki ruvire n'urwegare ubwo tuviremo imbaraga tureke kujya dukora kandi nk'ibintu bigendera ku ruvire muribuka za saha zimanikwa ku rukuta za kera yamaraga amasaha hari n'izindi zambarwa yamara amasaha 28 wawutaye igahagarara kongeramo abantu ubundi ntabwo bakora batyo ntabwo bakenera uruviri rwa buri munsi rwa buri masaha 28 abantu barikoresha bikaba noneho nk'amasaha mashya automatic cyane cyane waba uri mu bikorwa kugenda bituma ubwabyo bitanga uruviri ngira ngo niko dukwiriye kujya dukora rwose ntabwo nirwa nsubiramo iby'uko twebwe n'intego zacu abanyarwanda ibyo twifuza kugeraho vuba twifuza kugeraho neza there should be that sense of urgency kwihuta kuvuga ngo turi inyuma iyo uri inyuma urihuta kugira ngo ugereho abandi bageze ntabwo wagenda buhoro abakuri imbere bihuta ngo uzabagereho kandi sinibwira ko twishime gusigaye inyuma ikindi mu biganiro byatanzwe kare iby'umuryango umuryango nyarwanda umuryango wo mu rugo umuryango mugari nyarwanda n'iki twagiye tuvuga ibintu byinshi bavuze iby'uburere bihera no ku abantu uko barerwa uko bafatwa uko bakurikiranwa uko bagaburirwa kugira ngo badatakaza ubuzima bwabo bakiri bato muri ya myaka ya mbere ibyo nabyo tubisubiyemo kenshi byari bikwiye kuba byumvikana ndabizi ko mubyumva ariko twahora tubisubiramo gusa akaba ari cyo tudakora ibyo tuzi cyangwa ibyo tubwirwa ibyo twigishwa dukwiriye kuba dukora kugira ngo ubuzima bw'abo bana bato tuvuga ni u Rwanda rw'ejo n'ejo bundi n'igihe kindi kizaza kujyaho rero ugakinisha ibintu nk'ibyo n'uburemere bwabyo bya bindi bivamo abana kugwingira bagatakaza igihe ndetse bagatakaza ireme ryabo bagatakaza n'ubuzima ntabwo twari dukwiye kuba ubundi tubyihanganira niho mvugira ko twari dukwiye kuba dufite sense of urgency twari dukwiye kuba twumva uburemere bw'ibyo ngibyo ibindi noneho ni uburere bw'abakuze batari babandi batoya turwanaho ngo batazagwingira abamaze gukura ndetse bashinga ingo abakuru imyifatire yacu ari nayo nanone irera abakiri batoya cyane bazamuka bavuze ibintu by'imyifatire mibi itandukanye bavuze iby'ubusinzi bavuze iby'iki ariko hari ubwo mubivuga nk'inkuru gusa ntabwo ari inkuru zo kubara ni ikibazo gikwiriye kuba gikemuka uburyo bukemuka rero ni ubuhe buratandukanye ndetse nta nubwo bivuze ko
bikemo kuko abantu babyifuza guhora biri nabyo no guhora umuntu ashyiramo imbaraga ariko uburyo bwa mbere ni inyigisho gufasha ndetse no kwinginga uri inginga buriya niyo urera umwana mutoya yakoze n'ikintu kibi ntabwo uhera kukumukubita ntabwo uhera kukubita cyangwa uhana ugira ute iyo ari ibyo utangiriyeho arabimenyera arabimenyera gusa bikamuviramo ikindi kibi ntabwo ari inyigisho tangirira ku nyigisho ubwo wenda umwana n'abana niyo bakora ikibi yonye no kumureba n'igitsure no kumubwira uti sigaho ibyo ntabwo ari byo ubundi bigira akamaro sinavuga ko bihagije yuko niho uhera kandi bifite ariko hejuru y'icyo kubakiraho ko ushaka kugira ngo nawe ubwe afate ubuzima bwe mu maboko ye ushaka ko umuntu yumva ko ubuzima bwe n'ibindi bikorwa byiza abyifitemo ari wahe akwiriye kuba yiheraho agakora ibyo ngibyo ukamufasha ukamwigisha ukamwibutsa no kuhora umubwira uti ntabwo ari byo ntabwo ari byo icyo gice ntabwo tugikora turabuze hagati aho ngaho turabuze ni nabyo navuga n'ejo navugaga no mu bakuru no muri twe no mu nzego za leta no mu mikorere no mu mikoranire harabuze umuntu kuba yabwira undi atari ko ibyo sibyo gusa kubwira umuntu gusa uti ibyo ukora ntabwo ari byo ukaba wanamwereka impamvu atari byo abantu barabuze ahubwo umuntu abona undi abona ukora icyaha akirebera hirya cyangwa akamwihorera niba icyo cyaha gifite inyungu ni inyungu wenda y'igihe gito ubwo bikaba bivuze ngo ntumuvuga kugira ngo nawe ejo hatazagira ugucyaha nawe wabikoze ushaka za nyungu bikaba kumvikana mu cyaha ukaba mwumvikanye mu cyaha ariko abantu bakwiriye kugira kubwira umuntu ati sigaho ntabwo ari byo ntabwo ariko bigenda birangiza biratwangiriza twese si umuntu umwe gusa byangiriza no kubana rero bato mwavugaga banywa inzoga bitakigendera no ku myaka ugasanga abana b'imyaka cumi n'ine umwana w'imyaka cumi n'ine yagiye mu ibara yagiye mu kabari arasangira n'abasaza nkatwe nkamwe n'abandi babyeyi nabo bakuze ugasanga ababyeyi abagore abagabo abasaza abakecuru bicaye barasangira n'abana n'impinja barasangira barasangira inzoga ubwo se abo basaza n'abakecuru imyaka yanyu yo iragenda ibaganisha aho abantu bose bajya kuki ushaka ko n'abatari uko bamera kuki ushaka ko ubuzima bwabo burangiriraho kuri iriya myaka cumi n'ine cumi n'ingahe
ukabikora cyangwa ukabibona ukabona babi kora ntube wavuga uti sigaho sigaho wa mwana we ntabwo bibaho ibyo birakwangiriza ubuzima ariko ubuzima bwawe ni n'igihugu cyacu cy'ejo ntabwo ari wowe gusa sigaho ugaheraho nibura uheraho ngaho ariko umwana iyo akura abona umubyeyi we ahubwo amuhata icupa umwana nuko azakura azakurana na bagenzi be nuko azakuza abe igihe nawe azaba afite abe akwiye kubarera naho duhera rero aha kabiri y'ibyo byananiranye akwiye kubaho uburyo bw'amategeko bw'ubundi buryo uvuga ngo wowe warenze warengeje urugero wakabije ubwo birajya mu mategeko umwana w'imyaka 14 niba ari mu ibara bamuhannye yanze bamubuje bati ntukajyeyo yanze agendayo n'ababyeyi be ngira ngo gikwiriye gukurikiraho guhana ugahera ku babyeyi ugahera no ku ba nyirako kabari bakabibazwa hakagira uburyo babibazwa wemereye umwana ute kwinjira hano ukamuha inzoga niyo yavuga ngo yazanye n'ababyeyi bariho ari uwo ari abo babyeyi bakwiye kubibazwa bakwiye kubihanirwa hanyuma umwana uko kumuhana ubwo ni ibindi ndabibarekera muzabyiga ko abana b'imyaka 14 babahana simbizi ariko nabo bakwiriye kumenya ngo ubwo naretse bya bindi byo kuvuga ngo mukubita umunyafu atagira unyumva nabi ariko uwo mwana nawe akwiriye kuvuga ngo ariko bya bindi ntabwo ari byo ibyo nabyo bigakorwa kandi abayobozi aho babibonye bakagaragaza ko atari byo biba byarenze ababyeyi bikwiye kurenga n'abayobozi hirya no hino aho ibyo biba bigaragara ibyo nagira ngo tubyumvikaneho hanyuma ndashimira uturere tugaragaza ibikorwa bitandukanye byiza n'amanota bahawe ariko reka nkwereka ukuntu ibintu bimwe bigenda bigera n'isano nahoze numva uko basomaga amazina Burera niyo yabaye iya mbere uhereye hasi uhereye inyuma buriya hagomba kuba hari impamvu muri ranking muri urutonde rw'abantu uko bakurikirana abantu bige n'impamvu zibitera gutyo impamvu nkeka ya mbere muri Burera hariyo kanyanga nyinshi muzabikurikirane mumbwire ko atari byo nyanga ziva zambuka imipaka zikorerwaho nibyo byahindutse ibintu biraho kanyanga murayizi ndetse n'impamvu Nyagatare ishobora kuba yabaye iya mbere igomba kuba yaragabanyije kanyanga nayo yari ihari
kuko naho yari hari nyinshi cyane ndetse icyo gihe yari hari nyinshi cyane uko mbyibuka Nyagatare ntabwo yigize iza mu ba mbere nayo yazaga mu ba mbere uturutse hasi uzamuka ibyo rero birumvikana ikindi kigomba kuba kibitera ni ubuyobozi ngomba kuba hari ikibazo cy'ubuyobozi nacyo mu gisuzumye ubwo ndabibwira niba hari na umuyobozi w'ako karere cyangwa abandi bayobozi ku zindi nzego muri ako karere mwisuzume vuba na bwangu ubwo hagomba kuba hari kudakurikirana kudakurikirana ibidakwiye kuba bikorwa ugasanga nibyo byiganje nibyo bikorwa ahubwo ubuyobozi rero mwisuzume ariko ubwo ndavuga kuri Burera n'abandi bose bagiye baba mu banyuma batanu hagomba kuba hari izo mpamvu mu bisuzume izindi nzego za leta zibafashe bigabanuke kuko ibyo byose nibigabanuka na bya bibazo bindi twavugaga bijya mu miryango bigira bite nabyo bizagenda bigabanuka wenda ntibicika burundu ariko biragabanuka biragabanuka bigaha abantu ubuzima burushaho kumera neza ndangirize ku cyo nshaka cyanyuma navuze n'ejo ibintu by'abayobozi batagira amaso abona tabona ikibi mu gitandukanye n'icyiza kujya mu bintu kicara mu byondo isayo ugategereza uza kukubwira ngo ariko uzi ko bicaye mu isayo ntabwo ari ibyo ubwo njya mbona ibyo ngendagenda nirwa ndwana na ba meyazi rimwe na rimwe abo nahuye nabo iyo wagenda gusa ugasanga ukabona umwanda uri ku nzira hari n'abantu bahagaze aho ngaho abaza ariko ko twihaye intego yo gusukura ntabwo ari ugusukura hanze gusa imihanda ingo cyangwa iki natwe ubwacu umwanda hari ibishobora kudukiza umwanda umwanda n'ubukene biratandukanye ntabwo bivuze ko iyo uri umukene ugomba kugira umwanda ntushobora kugira umwanda uturiye amazi hafi n'amazi urakaraba ukaraba ugakaraba na bike ufite kugenda ujugunya umwanda ahantu hose uko ushaka ntabwo ari byo umwanda ufite aho ugenewe ugomba kujya ugasanga abantu baragendaho hose atari n'abahatuye gusa ariko n'abahanyuze bahagenda ntibabibone amaso abona ikibi bagitandukanya n'icyiza birakenewe ntabwo iyo utabona ugira amaso aguha akwereka ibibi cyangwa ibyiza ngo ushobore kubitandukanya ntaho dushobora kugera kubibona ariko kubifatira ingamba kugira ibikorwa ukora kugira ngo uhangane n'icyo kibi wabonye ntabwo ari ukubona ikibi gusa wanakibonye ngo ukihorere kirekere aho ngaho ugisigire undi ni wowe kireba muri ako kanya mbere y'uko kireba undi hanyuma ibisigaye rero ni ugukorana gukorera hamwe kuzuzanya kuko ntabwo igihugu cyatezwe imbere n'umuntu umwe n'undi na babiri gusa kigomba kugira abantu critical mass y'abantu bahagije babyumva babikorera babishaka ibyo bikagenda bizamuka
mibare no mu bikorwa. Rekandekera kuyavuga su kuyamara na nubwo bizambuza kubisubiramo ariko buri nama twagize nk'iyi igigira kituviramo kiduteza intambwe dutera imbere. Murakoze cyane mugire ubuzima bwiza.